Kora subscribe hano ku Isano Media TV, ujye ubasha gukurikirana comedy za Ifarasi High School. Hano hanze hari ikintu cyitwa ivumbi. Waribonye, Mana yanjye! Ibi bintu sinari mbiherutse. None iwacu ibintu bankoreye, naho ndeba ishati badodeshereje. Mpande zireba, reba ijipo nambaye ukuntu ireba. Iki ni cyo ahubwo ntibagukoresheje ndende. Reka nkwere, ntabwo ari uburebure. Ntako ntagize do, nako ntabwo nabikwereka, nisubiyeho. Ubu mba nagihinnye kugira ngo ipfe kuba kagufiya gutya uko Turebe. uri kubibona uko, kugira ngo ninjye mbasha kunama nka gutya, ngiye ngira nyine hajya hagira akantu kagaragara, wagiye ugira Nka kuno se? Ii. Yes, aka ngaka kagaragara gatoya, kandi biha kugira ngo Kuri materi. Mutore ibipapuro we. Gera bitora ibipapuro se. Umva, ni ukujya avuga ati: "Tora ibipapuro", akiri aho ahita angirana. Ubutaha ntabwo azajya agira ati gutya, aho nzayigabanyisha nubwo nayizamuye. Umva nkubwire, ngewe gahunda nzanye noneho kuri iki gishuri, nduzi kandi n'igishuri kwiga narabihaze, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, noneho ngewe mba numva nyikumburiye buri munsi. Inye. Imboro. Gera, ndumva nawe akazi katose. Nibwo kakumva. Mukase mfite ubwigendere. Gahunda mfite ni ukujya nisweresha ku wo mbonye wese. Nka materi tutamusize. Ndavuze mwarimu. ngo uwo mbonye wese apfa kuba ayifite ihagaze gutya, ibyo kuza umbwira ngo Wabonye indwara ninjiranye. Hasi ubundi we, ubundi waciye hehe gete? Indesi. Dongewe doma, uzi ukuntu mama anesha umutwe, aba yazinjishije do habe na gato Reka rero. mubwire uzajye geto. Mama wanjye yagize Imana rero, mama wanjye asigaye yaragiye hanze. Yego. Papa yagiye hanze, ubwo se umukozi Asigaye arabwira n'umukozi. Cyane. Oya, ni uguhita umunyuzamo igihe. Izi nzara ariko ni nziza. Si nziza? Ni nziza byata. Ariko izuba riramena imbwa agahanga, rigasohora imbwa akazi mu nzu, ntayo ikibwaze. Iki rero nicyo kintera umushyuko udashira. Ariko iyo akavura kaguye ibi bisa nk'abagabanukamo gake. Yampita numva nkumbuye ubushyuhe bwo mu buriri. Gabanyumvira none. Ariko uzi ko he nkubwire amakuru, uzi ko hanze ya classe, hanze y'ikigo bahubatse akabari? Wasinze Ese mwene ubwo se data. Ni akabari harimo VIP, urumva, hasi muri etaje. Se nk'ayo makuru bayakuye? Njyewe amakuru yose, ubundi ujya umbaza ngo inzoga yadutse ni iyihe, indirimbo iri yadutse ni iyihe, ibaze itabera Shamba. igezweho. Njyewe baba bamfungiraniye, sinakubyuka nabo bangana, bancisha inzara, banyogoshe. Noneho mbere yo kunyogosha, kugira ngo hasigareho umusatsi nshaka, bakoresha umukasi. Barampamagaye ngo nibasanga nyine aho baburiye baze ku kibuga cy'indege, usanga bishyuye umuntu uri bunyogoshe, twahavanye ahita Wa ajya musatsi kunyogosha. wose hari noneho ntusinzi uko nabe nanjye barogoshe basigaho gakeya, wowe noneho uru rundi rwiza. Ngiye no gupfa ahubwo, no gusara birimo. Oya, ariko njye nibishaka bimere gute, n'ubundi abantu bose nisweresheho ayobewe ko ndi umunyeshuri, uri kumva? Usibye ba basaza, ubundi baba bazi ubwenge, ubundi ntukajya uyobera ku duhungu tw'imbwa. Akayaho duhungu, kereka iyo umuriro wanyakanye nta plot mfite, ariko mfite plot, waza umbwira iki se? Ni ukuzanga kwiswereshaho ukampa gutya gacisheni, nanjye nkikomereza unzimirije akarire. Nta bintu byinshi mwana bimaze. Gusa mva mfite inzara, nshaka ikirayi, ya kaburushete hanze. Kanyumve noneho. Ariko kawe ntubaho. Akariso katose. Kaho gusa ubwo nujya hanze urabera yaho. Ndagiye. Ni handi bari buguswera ubuntu. Nkaba muntu kashi we, umuntu se ngo nashatse hanze ngiye gusanga. Kugira ngo nswere ubuntu n'umuntu wo hanze gutyo gutyo, haba hafi aho atamaye na gutya, naribwa na ka kajagisi njya mbona kaneta ka ni twa gafifi gusa, ko atisha ubwayi bw'100 muri kantine. Rero bamubwire ni uko nyine kamubwire ndasufungura. Ashyushye mazi. Mfumva bimeze Aya neza. Harashyushye n'ubundi. Nta wabishyira nk'icyo hasi. Yesu we, mbega ubushyuhe, yewe we! Se noneho urushati wakudodoye ni ubuhe bwo? Nzakagabanya, none se n'abateye babimuye. Ahwi. Genda rekera uko gerega, mba nshaka kubihisha. Nkamwereka nkorera asubundi rwa animatrice rwagiye. Amateri. Animatrice tumaze Matrice inuza ngo cyose. Iratwite, yagiye kubyara. Tumaze igihembwe cyose nta nuza dufite. Ngo yagiye kubyara. Yego rata, nshyira ku cyangwa yiga nkunda ko Yagiye kubyara. Sureba. Ariko animateri yanduye. Ngo niwe badusigiye. Yaje kudusigira. Ndamwanga. Animasi ubundi we. Si wowe uvugisha ukuri. Animateri. Ubare kumubaza kandi animateri yakurongora ukarangiza we. Mbona ameze ukuntu. Ni injabirezi, ni aka kajagari. Ariko mbonye ihagaze neza ari na nini ya nyayo sha namwirongoza. Umuhini muri make. Mani namwirongoza ibyo kumbwira ngo Ubwo se kutarangiza. washize ugiye kutanzingi. Oh, mba nzirimo ziba zansagutse. Harabura imwe n'igice, nako y'igice cyonyine. Ngo ngire nte? Irute usunde. Ntigize ngo nsare. Usara uri musazi, usaza Nari usaza. nkurisha aka kanya we. Usaza uteze. Nibyo nanjye nibazaga. Wasarute. Guteze. Ntabwo twatebera noneho se turi umukire. Ntabwo natebeza. Wenda twatebeza kumutebeza undi ndawutebeza gafifa aho yakora kimubwira. Amateri mbona ameze nk'uyifite. Mani nanjye hari ukuntu njya mbona banza, ariko nta bogisa kijya cyambara. Aso wagomba Hari gusa muri kiriya kintu kingana kuriya. Hari ukuntu njya mbona asa nk'azi Ibintu njyewe yari kuvuga agira ngo ndi kureba hasi kubw'amasoni kandi hazi ko amaso yanjye aba areba gutya. Yakoze uko wajya kubona. Si ubundi ari he? Simbizi gusa singuriya we ntaratwica kongera kano gapesi bene tagaragara atanyica mwana yega. Dukora iki? Ntacyo ari. Ariko sha ndababaye, mubwiye jipo wambaye niyo baguhaye. Asi nibwo nimba narabyibushye ikibuno do, nimba sinarabyibushye ikibuno. Kubitaho inkoni. Mwese Wowe. narabyibushye. Wowe jipo wambaye niyo twaguhaye. Ariko ni iyi ngiyi muri vakansi umuntu arya umushyushya mwinshi, imigati n'amabwiriza. Eh, ninde wabikoresha ibyo ngibyo? Mwate bite? Babinyoherereje. Wabikoheje kudodesha ijipo? Kurya. Oya, ukayigabanya gutya kurinda ireshya gutya, reba nawe, ariko wagira ngo mwabigambanye. Mwate bite? Nari ngukumbuye vakansi nyinshi. Winsekera, njye ntabwo ndimo ndaseka none aha ngaha. Sinimate wagira Reba noneho ukuntu umutima mubi. wazinze. Ubundi ibi ngibi ninde wabikubwiye? Basi reka mbere ibipapuro. Wagira ku mutima Utora iki? mubi. Ibipapuro. Ndabikubwiye ibyo ngibyo. Akamwibaza. Ndabahana. Basi twitwamara Yesu numiteho. Ntatugira umutima mubi animateri no gusuza Si umwana abanyeshuri ukababaze vakansi yagenze ite? Ese kuki mugarutse mwambaye ibintu bigufiya, eh? Ese animateri, kuki ubundi wambaye ikote rirerire kuri iri zuba ringana gutya? Hasi njye reka mbasuhuze mu kinyabupfura. Ariko ibyo bintu muba murimo mbese wese arimo aratora biki? Mwese niba uko turwara urundi. Ariko noneho abanyeshuri noneho baje noneho baribikira, ariko iwanyu ibyo ngibyo bababwiraga muri vakansi? Ubundi bwo wakoze tide muri vakansi? Narikoze. Wowe wakoze tide? Njyewe njyana Yo kwambara ijipo ireshya gutya niyo tide wakoze? Njyewe nta kibazo. Koma winyegera, hagarara hariya, ariko urabona ko Animate nyine bari bampamagaye muri biro, njyewe mbaye ngiye nta kibazo. Turabonana. Nawe.